Mubadiventiste ndashaka uzagera igihe nkajya kubabaza yego nabandi kigere bagiye banyigisha habwa nkabaze se wa mugani n'ukubera iki izi impano z'umwuka uko zikora twebwe muri hatero nabayemo nubwo tukinishite nabantu babo nishite zanje mu rugo turasanje nta kibazo kuki aha hantu wa mugani batahafata ahubwo ugasanga abakristo bamwe bo muri Adventiste bakagenda nk'abacengezi bakajya mu mashyamba bakajya gusenga bakagenda nk'abacengezi bakajya mu ki bakajya mu byumba by'amasengesho bakajya gusenga nagiye mu nzira y'ubutayu cyane muri korari umva imyenda ishiriraho imyenda ishirira ku muntu ukozi wima imyenda ikagushiriraho wajya kumesa ukagusigara muntu umuntu yanagukuburira akakuzana kenda kacuye turabaramukije cyane tubifurije amahoro y'Imana nshuti bavandimwe mudukunda kandi mudukurikirana umunsi kuwundi amasaha ku yandi umunota kuwundi kandi nanone ni wa mugabo basuhuza wa wundi mumaze kumenyerana Imana ibahereza umugisha hanyuma tudatinze cyane nk'uko twabizeje tubabwira ko tuzajya tubatumira abantu batandukanye amasura atandukanye ababyeyi abagabo abasore n'abakobwa abantu bafite ibintu byinshi ubuhamya ijambo ry'Imana bifite aho bivana umuntu naho bimugeza nkuko rero isezerano cyangwa sabagabo basezerano yariho bahurira murabona kuri kamera zacu umubyeyi Yesu ashimwe cyane mama Yesu ahimbazwe ongeza akajwi gato ya numve Yesu ahimbazwe utyo amen Mama kombo numeze neza uri umukobwa uri umuhungu uri umubyeyi bimeze bite urakoze nge ndu mu mama ndu mu mama amazina nitwa barakagwira Beata ndu umubyeyi ndubatse yego ndubatse mfite abana umunani n'umutware abana umunani abana umunani n'umutware abana umunani ndumva ari ubuhamya n'ubuhamya kuko abantu benshi muri iki gihe baratinya kubyara baratinya kubyara ubwo wababwira iki ukiraho nkiri hano ikintu nabasha kubabwira abatinya umuntu ni myizerereye yego umuntu ni myizerereye leta itubwira ko tugomba kubyara aho dushoboye kurera n'ukuri ariko bitewe n'umuhamagara nuko wizera uzabyara ushoboye kurera ako nge bite n'imyizere yanjye nabo ngabo ubu ntabwo ufite gahunda yo kongeraho n'ubundi andumeze wa ugwizisi andumva ari ibyo uzurisi niko bibiri bivuga ndumva ari ibyo ngibyo birahagije ku buzima bwanjye kandi twemeranya n'Imana buri icyo twemeye tukumva ari ibyo n'Imana yumva ari ibyo nayo bivuze ngo wamaze gushyiraho limit nayishyizeho nta wundi mwana uzongera kubyara nta wundi kubera iki kandi bigaragara ko umuntu akurebye ko yabona ukiri muto buriya Imana dukorera Imana yaduhamagaye igivugana natwe ikatubwira ngo ni ibyo bivuze ngo Imana yakubwiye ko ari aho ntaribi iguhariye rwose ko wagerageje iyo tunyuzwe na iranyurwa ariko ndumva abana nabo ngabo kwizina ry'icyubahiro cyangwa se kwizina ry'umwana bati ninde amazina yanjye usanzwe nyine barakagwira Beata amazina ni mama Elia niryo bazi cyane mama Elia mama Sifa mama Debora mama Kurerimana mama Isaka mama Obedi mama Elisa ariko irizwi cyane ni mama Elia yangane tutarakomeza nkubaze gatoya yego twebwe iwacu tuvuka turi batandatu yego ariko hari igihe mama yashakaga guhamagara nk'umwana agahera kuwa nyuma
nashaka guhamagara uwa mbere cyangwa agahera ku hagati ajya ku wa mbere agaruka ku wa nyuma ngo ntuza ngo nako ngo ntuza we ngo ariko se ngo uye umva Angelique akaduhetura twese ubwo wowe umunani se mwoka byaramwe ariko ntiwumve nkubaza gutyo ngo ngira ngo nabigize iki nta kibazo nabigize ahubwo turimo turaganira kandi umwanya nk'uyu nguyu haba hari ikintu kinini cyane uyu mwanya uzamarira abantu batandukanye bari mu mpande zose yego wowe ntabwo bikugora cyo kibazo ntujye ukigira wajya guhamagara Debora ugahamagara Eliya wajya guhamagara korera Imana ugahamagara Debora cyo kibazo ntujye ukigira nanjye mama twebwe tubiye turi abana batanu yego abakobwa ariko buriya bajyaga bavuga ngo izi naswo akwitse yaryeri gukurikirana iyo ngo banyite barakagwira batubye turi abakobwa gusa papa aravuga ati barakagwira abana abakobwa nibyo ubwo yarashatse kuvuga abakobwa barakagwira bya ubwa mbere abona n'umukobwa bwa kabiri gutyo birangiye avuze ati barakagwira n'abakobwa twabyaye gusa n'abakobwa gusa ariko njyewe na ntabwo njya nkunda kuvugishwa mvuge ngo reka da sinzi ukuntu Imana yabigenje niba ari uwo nkeneye nuko ariko nzi ko kuva kera nyine umuntu yabashaka kuvugishwa avuga ati runaka ariko njye ndashima Imana sinzi ukuntu ntabwo bijya bimbaho dore ko benshi benda babagiye no ku mashuri n'iki ariko umwana nshaka kuvuga n'uwo Imana ishimwe hanyuma yego Mameriya cyangwa se barakagwira Beata yego uti ndi umubyeyi urakijijwe birumvikana usegera he barakagwira Beata ni muntu ki ese aba bana bose umunani kugira ngo bagereho byakugendekeye bite kuko tuba dukeneye kumenya amakuru n'andi ariko tutarajya kure kugira ngo tutaza kwibagirwa iyumve mu ikaze urumva ushyitse neza ntaribi ndumva meze neza cyane yari umwanya wo kuvugira Imana mba numva ndi gufashwa cyane kuruti ahandi hantu njya nkunda kujya yari nk'igihe nk'iki mba numva nezerewe Imana yego ngaho dusengere nurangiza komereze ko utuganirize Imana igumye yego Mana urakoze nanone icyo ni kibi cyawe dushimye imbaraga zawe haleluya dushimye imirimo yawe itangaje wakore hagati muri twe Imana ihimbazwe tugushimiye ko tukiriho iyo umuntu akiriho abagifite ibyiringiro turagushimiye ko tutapfiriye mu byaha Imana ishimwe waradutoranyije utumenye amazina ababyeyi bacu barapfiye ntibakiriho ariko we wari uzi ko tuzatwice muri uyu mwanya izina ryawe ni ryamamare dushimye imirimo yawe itangaje rero turiho kubwawe tugenda kubwawe nta kintu twishobora ariko Imana usujye udushoboza nuhabwe icyubahiro ndagushimye umwanya mwiza cyane rero kandi wongeye kutugezamo si ubwa mbere si ubwa kabiri ariko ndumva nezerewe cyane nezerewe uyu mwanya cyane ugiye kubana natwe nunyemera umwanya tugiye gukoresha umanuke ubane natwe kandi utugirire neza kandi iki kiganiro tugiye kugirana cyangwa ubutumwa tugiye kuvuga bufashe imitima ya bose urakoze urakarama rero uri mu ruhande rwacu nta mubisha turagushimiye mwuka we kubanye natwe kandi ugasozanya natwe icyo ni kigarukire natwe ducishwe bugufi ya mu izina rya Yesu amen karibu mama karibu kabisa murakoze karibu rwose yego zamuka uvuga Imana yego nuruhe ruhisho waje udupfunyikiye kuko ndumva njyewe amatama yatangiye hari igihe twabaga dushonje nk'iwacu noneho bateka kubera inzara nyinshi ukabona ibyo kurya byatinze ukazajya wumvuga umurabyi indimi ukubita ururimi hariya nk'inzoka yashonje uri murabyi indimi uvuga uti koko mama arahisha ryari ngo turye uyu mwanya nikomeze ni uruhe ruhisho waje uduhishiye ngo usangize abantu badukurikirana yego Imana ishimwe yego Imana ishimwe kandi nanone tunezerewe Imana uyu mwanya Imana irakoze cyane
njya nkunda uyu mwanya cyane mba numva nezerewe ku buzima bwanjye mba numva niyongereho ibindi biro cyane kuko ni umwanya mwiza cyane ni umwanya ubasha kuduhesha ibintu byose tukiri mu isi kandi ukazabasha kudutambutsa n'ikindi gihe kindi Imana irakoze rero ndumva nezerewe umutima wanjye mbanje gushimira ino televiziyo ndayishimiye cyane ibi ni ibintu biba byanditswe n'ubundi biba byanditswe ku buzima bwacu kwazabaho igihe runaka tukabwiriza ubutumwa amahanga yose akatubona Paul n'uwavuze ngo ntago twari ubwoko Petero ntago twari ubwoko ariko twahindutse ubwoko Imana ihabwa icyubahiro buri umuntu abyara umwana ariko ntabwo ajya abasha guhishurirwa ngo ahishurirwe icyazabacyo Imana ishimwe turababyara nange ubwo ndabafite abo bana bose ariko kubera ko njya mbasha kuba hafi y'Imana hari ikintu Imana ibasha kubambwiraho ariko ababyeyi bacu ntago bigeze basenga Imana Imana ishimwe haleluya turashima Imana ko turi mu kinyejana kiza cyane Imana habwe icyubahiro rero uyu mwanya ndawukunda cyane Imana rero yatugiye neza duha amagambo menshi cyane amagambo yihumure amagambo abasha komora abantu amagambo abasha kuzamura abantu akabashyira ahandi hantu amagambo akura ahantu umuntu atabasha kwikura ariko kubera Imana ikabasha kumushyira ahandi hantu Imana irakoze rero uyu mwanya nateguye ijambo ryiza cyane buriya njyewe njya gutegura ndabanza ndategura nangiza nkateka nkanaryaho ntabwo natanga ibiryo ntariyeho Imana ishimwe ariko haleluya ndumva nezerewe umwanya rero kandi kumva Imana iri mu ruhande rwacu hari amagambo rero meza cyane Imana yampaye kugira ngo tuganire kandi ni amagambo y'umugisha kuri wowe nanjye ni amagambo aboneka muri Luka reka tuyarebe Yesu aduhane umugisha Imana ishimwe n'amagambo aboneka muri Luka ibice 24 ibice 24 umurongo wa 33 Imana itugirire neza ayo magambo aravuze ngo umutware aravuze ngo Yesu yiyereka abigishwa be Imana ishimwe ngo bakivuga ibyo Yesu bakivuga ibyo Yesu ahagara hagati yabo arababwira ati amahoro abe muri mwe Imana ishimwe Amen Imana ishimwe Amen itatu karindwi aravuze ngo maze barikanga bagira ubwoba bwinshi bagira ngo ni umuzimu babonye arababwira ati ikibahagarikije umutima ni iki kandi ni iki gitumye mwiburanya mu mitima yanyu ni murebe ibiganza byanjye n'ibirenge byanjye mumenye ko ari njye ubwanjye yego ndetse ni mu nkoreho murebye yego Imana itugirire neza amen haleluya amen Imana ishimwe yego aya magambo yansomye ijambo ry'Imana umuntu abasanzwe narizi cyane ariko noneho bitewe n'umwanya waryo ukumva wari kurishije iki uburemere Imana yakihabwa icyubahiro aya magambo ni amagambo afite uburemere mwuka w'Imana atansanze ntabwo nabasha kugira gute kuyasobanura nawe umwuka w'Imana atagusanze ntabwo wabasha kugira gute kubasha kuyumva bivuga ngo ibintu byose ijuru ryo ribitegura haleluya haleluya ijuru ryo ribitegura twebwe turi bikoresha Imana ishimwe ariko kubera ko Imana ari igibasha kujya mu mutima w'umuntu igahindura umutima w'umuntu cyangwa ikaza mu mutima wanjye ngewe wateguye ikabasha kunyumvisha ibintu mbasha kuvuga Imana yacu tugire neza rero dusomye amagambo ni make kandi atari makeye umutwe uravuze ngo Yesu yiyereka abigishwa Imana itugirire neza ubundi kwiyerekana hari umuntu abantu baba biteze ariko hari n'igihe n'umuntu abasha kugira gute gutungura iki abantu Imana yacu ishimwe haleluya hari igihe uba witeguye umuntu wamwiteguye pe ni byiza ariko hari n'igihe Imana ishimwe umuntu ajya abasha kugutungura ndetse akagutungura uri mu buzima runaka Imana yacu tugire neza iki gihe rero abigishwa bari mu majune ijambo umutwe narihaye ni umutwe uvuga ngo abantu isi yose umuntu wese
akeneye ko Yesu amwiyereka. Umuntu wese akeneye iki? Akeneye ko Yesu amwiyereka. Sinzi itorero usengera, sinzi idini usengera, ntabwo nzi igihugu uherereyemo, ariko hari umuntu ukeneye ku buzima bwawe. Haleluya. Hari umuntu ukeneye ku buzima bwawe ngo abashe kukwiyereka. Imana ishimwe. Cyangwa niba waramubuze waramwigeze kandi yongera agaruke. Imana yacu ihabwe icyubahiro. Aya magambo rero ni amagambo meza cyane, nabashije kuyasoma numva nongeye kuba mu ndi bushyashya, nanjye numva nkeneye undi muntu yongera nyiyereke. Imana yacu ihabwe icyubahiro. Nero, igihe abigishwa bari mu majune, Yesu wabo bari biringiye, babanaga muzima busanzwe, bameze neza, yabashije kujya hehe, kujya mu ijuru, yarapfuye, amaze gupfa, biba ngombwa ko azuka, yewe barabimenya, abandi barashidikanya, ariko byari ngombwa yuko agira gute, apfa, iriya nabibabwiye, ariko bagira gute, yemwe barabyibagirwa. Imana itugirire neza. Haleluya. Nukibagirwa imvugo y'Imana. Ndashaka kuvugana n'abantu bamenye Imana. Haleluya. Nukibagirwa icyo Imana yakubwiye. Abigishwa bari kumwe na Yesu, Imana ishimwe. Yigeze kubabwira ngo hari igihe kizagera umwana w'umuntu agambanirwe, hapfe, ariko ku munsi wa gatatu abashe kuzuka. Imana yacu tugirire neza. Barabyibagirwa. Haleluya. Nibyo koko y'umwana w'umwana w'umuntu ajya abasha kwibagirwa. Imana itugirire neza. Akibagirwa ikintu yavuganye n'Imana. Ariko naje kukubwira ngo reka kwibagirwa. Wewe wavuganye n'Imana. Imana yacu tugirire neza. Yesu arangije, amaze gupfa arazuka, arazamuka, ajya mu ijuru. Arangije abigishwa bajya mu majune, bicara aho byabayobeye. Hari igihe umuntu ajya mu majune. Haleluya. Hari igihe umuntu ajya mu majune, ukabura umuntu wakundaga, wari ugufitiye umumaro. Imana ishimwe. Yewe banakubwira ngo hari undi uzamusimbura, ntubashe kubyumva. Imana itugirire neza. Haleluya, haleluya, ntubashe kubyumva. Hari abantu twagiye tubura, abantu b'umumaro, bari badufitiye umumaro, barahari benshi cyane. Imana itugirire neza. Njye uhagaze ahangaha, batubyaye turi abakobwa batandatu, nta musaza wanjye ngira, atsiko nta n'uwo twavukanye, nta data wacu narabigeze, ariko ntabo data ntawuriho, nta masenge ntaki. Imana itugirire neza. Ariko ndashimira Imana ko ari igihe nabayeho mu gihe cy'amajune, mbaho nibaza abantu bamfasha ibintu bitandukanye byinshi cyane, nkanezerwa umwanya mutoya. Haleluya. Nkanezerwa umwanya mutoya, ariko nkagera igihe nkumva amajune anjemo nkiheba, kigenewe ntakira umwami Yesu n'umukiza. Imana ishimwe. Nakuzana ijambo rivuga ngo Yesu akwiyereke. Ntabwo nzi amajuni urimo, ntabwo nzi ikibazo urimo, ariko ukeneye Yesu kwa kwiyereka. Waba waramutaye, waba umukeneye, ariko Yesu aze ku buzima bwawe. Imana itugirire neza. Kandi Imana ishimwe. Mbaho muri icyo gihe nari ntarakira umwami Yesu n'umukiza, biba ngombwa ko ngira igihe Imana ibona yuko ayo majune nta hantu yangeza, biba ngombwa yuko ngera igihe numva ndihebye cyane, Yesu nanjye arambonekera. Haleluya, haleluya. Yesu nanjye arambonekera. Ambonekera gute? Araza arambwira ati mwana wanjye ndashaka kuguha ubugingo. Imana ishimwe. Ndashaka kuguha ubugingo. Hari igihe Imana ijya ikwitegereza uri mu byaha, Imana ikakureba, ikabona ibibazo ufite, ikabona ukuntu umeze, ikabona nta wundi muntu wakumara agahinda. Hasifiwe Yesu. Imana ikakwitegereza, ikakureba, ikavuga ati uyu muntu pe nibyo, banko barahari, batante barahari, ndetse rwose afashwa n'igihugu pe, ariko afite igikomere mu mutima. Mana itugirire neza. Afite ikintu, ntabwo biri gushira, arakurya akagubwa neza, akambara akagubwa neza, ariko byagera igihe akabasha kujya mu majune. Dukeneye Yesu ku buzima bwacu. Haleluya, haleluya. Dukeneye umuntu wadutungura natwe. Imana ishimwe. Imana ihabwe icyubahiro. Dukeneye umuntu w'umumaro cyane ku buzima bwacu, tukiri muri iyi si akatugira umumaro. Imana ishimwe. Ndetse twazanapfa kandi, haleluya, tukamanuka nawe mu rupfu, byarangiza akagera gute, yemwe akatuzura. Imana yacu ihabwe icyubahiro. Mbaho muri icyo gihe rero, icyo gihe nkibamo, Imana irangije irambwira tumva mwana wanjye, ntabwo ari uko bimeze, ndashaka
kukubonekera nkuko Yesu yabonekeye iki abigishwa. Imana ishimwe kandi tugire neza. Yesu arambonekera, narindushye, narindemerewe, narimeze neza, nguwe neza, nta kibazo mfite. Ariko bikagera igihe nari mfite umugabo nkunze, nta kibazo mfite n'abavandimwe, Yesu yagiye ampa ku ruhande gutyo. Ariko bikagera igihe nkumva sinishimye, ariko bigira igihe Yesu anyuza umwuka wera. Haleluya! Bigira igihe Yesu anyuza umwuka wera. Mwene data, kumu Kristo ni waraki umwami Yesu n'umukiza, ntabwo bihagije, ukeneye undi mufasha, ariwe mwuka wera. Imana ishimwe, ima hede si bonefai grere mora, ukeneye umufasha, ariwe mwuka wera. Kumu Kristo gusa ntabwo bihagije, oya, ukeneye undi mufasha. Imana ishimwe kandi Imana itugirire neza. Yesu haleluya abashe kubiyereka. Ikindi gikanabasha kuvuga, hari igihe nanone ubaho ngaho uri mu majune, ukabaho nta Yesu ufite mu bwonko bwawe, ukabaho ugenda nta kigenda, ukabaho ugenda ukava ufite ibyiyumviro, mbese ukumva muri wowe nta byiringiro. Haleluya, haleluya, haleluya. Aya masaha ndashaka yuko Imana ishimwe, umuntu wese waba utari wakire Yesu n'umukiza, uyu munsi amwakire. Waba uri mu majuna atandukanye, byaba byakuyobeye, ariko haleluya, Yesu abe ku buzima bwawe. Imana itugirire neza. Abigishwa bari mu majunero byabayobeye, Yesu arangije avuga ati ntabwo. Haleluya, ijambo ry'Imana ryambwiye ngo ntabwo, ariko bizahora. Kuba mutegereje. Imana ishimwe. Hari icyo abigishwa baravuganye na Yesu. Imana ishimwe. Hari icyo bari baravuye nubwo bari bakibagiwe, ariko bari bagifite. We yarabwiye ngumva ngo nzabohereza umufasha. Dukeneye umufasha. Yego. Ibihe turimo dukeneye umufasha. Umufasha arakeneye. Ijambo ry'Imana ryavuze ngo si byiza ku muntu aba wenyine. Ibyo ni uburyo busanzwe, mu buryo bw'umubiri. Ntabwo ari byiza ko umukobwa aba wenyine yageze igihe, ntabwo ari byiza ko umusore aba ageze igihe kuba wenyine, ahubwo Imana imugenere ikimufasha umukwiriye. Imana ishimwe. Natwe muri ubu buzima dukeneye umufasha, ari umwuka wera. Imana ishimwe kandi ihabwe icyubahiro. Abigishwa rero nkomeze inkuru, abigishwa baba bari mu majune byabayobeye, umwami wabo Yesu Kristo aragira gute arababonekera. Arabagira gute? Arababonekera. Dukeneye kubonekerwa na Yesu Kristo. Imana ishimwe. Araza ngo hagara hagati muri bo. Hanje arabwira ngo amahoro yanjye. Haleluya. Gisomeye amagambo, numvishije ari ijambo riremereye. Ntabwo Yesu yababwiye ngo mbazaniye amafaranga. Muri iyi minsi ndi kubwira abantu ngo dukeneye ibintu bitagurwa, dukeneye ibintu bidakurwa hanze, ahubwo ibintu byubaka ubugingo. Imana ishimwe. Iyo wabonye ibyubaka, dote sivo ayaga yasire, dutere barava yasire. Dukeneye ibintu byubaka ubugingo. Wabonye ibintu byubaka ubugingo, wabonye umufasha mu mutima, Imana igibasha no kuguha. Haleluya. Ibyubaka umubiri. Imana ishimwe. Imana ihabwe icyubahiro. Haranje arabwira ati amahoro yanjye abe hagati muri mwe. Isi yose ikeneye amahoro. Amen. U Rwanda rwacu rukeneye amahoro. Iterambere ryaba ryinshi, ariko nta mahoro nta kintu byamara. Ibihugu byose Imana yavuze tuzagendamo tubwiriza ubutumwa, byaba bifite iterambere ariko nta mahoro nta kintu byatumarira. Umuntu wese akeneye amahoro ku buzima bwe, ibindi bikaza nyuma. Yesu areba ikintu abigishwa bakeneye, arangije arababwira ati amahoro yanjye. Imana ishimwe. Ntabwo urakira Yesu, ukeneye amahoro. Imana yigeze kuguha amahoro. Imana igeze kumpa amahoro. Impa amahoro yo mu mutima. Icyo gihe hanyizeho igihe maze kubaka, njye maze imyaka 20 nubatse. Yego. Imana ishimwe. Mu myaka 20 nyambwira abantu hari 10 ya mbere mpfa busa. Yego. Nari mfite umugabo, bigera igihe akazajya ngo ngasinda akankubita mu cyovu baranze. Mama yarishya baranze. Akankubita bikabibazo, bakambwira ati ariko se bimeze gute, narabuze amahoro. Nasengeraga mu itorero ritwa Abadive. Yego. Abadive ndabakunda, n'abacuti banjye. Yego. Umuntu agenda uko imbaraga ze zingana, bakajya bambwira tumva ihangana, Imana izagira gute, izakugirira neza. Ariko Imana yanyitegereza ikabona aho hantu, ntisanzuye uko bikwiriye. Munsi umwe irangiye ndambwira ngo ugiye kumpa agakiza. Yego. Ndavuga se agakiza bimeze bite? Buriya hari aho Imana ibigushaka wowe.
asifiwe imana ikakubwira ko igiye kugwa gakiza kandi wubahiriza isabato nubahiriza isabato rwose ibintu bimeze neza yego hari ahantu imana ibishaka kugira ngo igutereke ahantu handi uburi ukumvuguwe neza ariko mu mugambi w'imana imana ikashaka ngo igutereke ahandi handi kugira ngo ikubone neza ikibazo rero uragira uti ahari birashoboka yuko ntari nisanzuye neza ariko njyewe nkurikiranye ndumva atari uko utari wisanzuye kuko isabato warayubahirizaga neza ibikorwa byose mu Badiventiste b'umunsi wa karindwi warabikoraga sibyo ariko ikibazo ntabwo imana ari uko yabonye utisanzuye ahubwo yabonye itazahagukoreshereza ibyo igomba kuhagukoreshereza kubera ko njye niko mbyumva yego urakoze cyane uko utari wisanzuye yego wari wisanzuye ku mategeko n'imihango by'idini ariko imana ikwitegereje isanga hari ahandi hantu ishaka kugukoreshereza isanga hari ubundi buryo ishaka kugukoreshamo ariko ibona ubwo buryo ntabwo izabugukoreshereza he hari mana iguha umugisha haleluya mana iguha umugisha imana arebye ikabona ntuzahahanurira hariya yego irashoboka ikabona nuvuga amayerekwa wenda bizaba ikibazo ikabona nuvuga ngo uwiteka arambwiye bizaba ikibazo ariko ikibazo gusa nanone aho ngaha ni gute imana yakubwiye ko igiye kugwa hagakiza kandi numva ukijijwe none se tuvuge yuko abadivantiste b'umunsi wa karindwi adivantiste y'umunsi wa karindwi tuvuge ko badakijijwe ubundi uwabajije imana ikubwira iki kuki yari kubwiye ko igiye kugwa hagakiza kandi mu by'ukuri n'ubundi wawuvuga uti nge ndakijijwe imana ishimwe urakoze cyane ni ukuvuga ngo imana yaransangaga ikambwira ati ndashaka kugwa hagakiza originali wowe njyewe ikwisangiye inyisangiye apana kugutumaho undi muntu cyangwa rimwe na rimwe natarabuka gakeya hari abakozi b'imana cyane b'inshuti zanjye basengeraga hano muri ADPR bakambwira ati mama yari yangwino tugiye gusenga mbwa ntiko se bintu ntabwo nkunda abantu basaragurika imana yacu ni amahoro ntabwo ari umuvurungano ariko mvuga haleluya Yesu ni mwiza iryo jambo narifashe mutwe kavuyo kanyu ntabwo ngakunda imana y'iwacu ntike ntabwo igakunda yego noneho natarabuka gake habaye ibiterane yego ndabyibuka umunsi umwe nagiye mu giterane mugabo yaje kuririmba ibatsinda yego mugabo yaje kuririmba araririmba nkabona abantu bari gufashwa nagiye nkumva utuntu turi kumfata yego utuntu n'uduki nkagira gutya nkareba se n'uduki turi kumfata habera ugutwari two kumbine ntangiye ntumenye ko ibipatosi byakwata byatangiye kumfata mana tugerire neza haleluya ntumenye ko byatangiye kugira gute kugufata abantu baramanurira bakajya babambwira tumva uzaba umukozi w'imana oyavuga ko umwuka wera ari nk'umuriro nk'amashanyarazi mana ishimwe kuko amashanyarazi agukoze uhita ubyumva ko hari ibintu bigukoze umwuka wera rero nawe iyo atangiye kukwataka kukuvuga ngo uhinduka nk'uko umuntu yagukozaho igishirira ugasa n'uwikana uhise unshyira mu mavuta imana ishimwe yego nuko bimeze abantu bakambwira ati mama ko tubona ukora imana mu bundi buryo kuko ni njyewe ndaririmba kagugu yego ndaririmba ndirimba ruto nta kibazo mfite ese nzakora imana mu bundi buryo mu buhe buryo najya ngo mumusobanurire muhanuza kubwira ibintu akigendera ariko mwuka araza akabishimangira imana ishimwe bigera igihe renda kumeza ndinangira imana inteza uburwayi buretse gatoya ndiko ijambo rivuga ngo kubonekerwa na Yesu Yesu atubonekere buretse mbanze nkwere yego uti gye nari umuririmbyi ndirimba naruto aruto na kahe karirimbo keza wibuka ukiri muri Adventiste umunsi wa karindwi ako karirimbo wakundaga waririmba gukumva kagukoze ku mutima kumva amaranga mutima yawe karayafashe mu by'ukuri ngo abantu batagira ngo uranatubeshya ukatunyurizaho gatoya agace gatoya uturirimbire twumve yego urakoze ubundi nurangiza uhita ujya he uhita utubwira neza ukuntu warwaye yego imana ishimwe yego hari umuririmbyi wo mu gitabo nakundaga uvuga ngo yaririmba wo muri korari muri korari waririmbagamo muri korari naririmbaga akaririmbo keza wa nagiye nzibagirwa ariko ntabwo nakabura ko wibuke hazabaho igihe cy'amarira hazabaho igihe cy'amarira
udakijijwe wese uwo nguwo ntazabona imana hazabaho igihe cy'amarira udakijijwe wese ntazabona imana ako nakaririmbo nakarefre twajyaga turirimbo ariko hari indi yo mu gitabo nayo nakundaga cyane ivuga ngo nkukwizuba nkukwizuba rituvira rikarabagirana ni kumucyo mwijuru wansabye mu mutima wawukuye w'ibyamanjwe utangaza ibihishwe kuko mu mutima wanjye nahatuje umukiza kuko mu mutima wanjye nahatuje umukiza Imana ishimwe rero byarambabaye cyane ntabwo ari cyane kuko buri umuhamagaro uratandukanye wamuririmbyi najyaga mukunda cyane nkamuririmba numva ndi mu bihe byiza ariko Imana irangije irambwira ngo ntabwo nzahaguhera ubugingo simbizi ahari bo barakizwaga njyewe bikananira mbese muri make amategeko yarananiye Imana ishimwe amategeko arananira ndavuga se ubundi ko nisato ntayishoboye uko bikwiriye mana bimeze gute buri imana igireba ikintu ushoboye mana ishimwe imana igireba ahantu uzakirizwa imana igireba ahantu izaguhera ubugingo imana itugirira neza haleluya murembye aravuze ngo muri muntu mwitorero imana ishimwe abuwejejwe muri ryo mana itugirire neza abuwejejwe muri ryo waba uri umunyamwuka ezwa waba utari umunyamwuka ezwa ariko inzira nimwe nanone ijambo ryambwiye ngo iyo nzira izitwa iyo kwera no gukiranuka ngo kandi iyo nzira ngo naho umuntu yaba umuswa haleluya ntabwo azayiyoba kuko avirwana umucyo w'imana imana itugirire neza dukomeje rero inkuru yacu imana ishimwe kandi tugirire neza nkomeza gutyo Komeza gutyo muri ubwo buzima ukubitwa nkubitwa nanga gukizwa ese mana ko nta kibazo mfite n'ukubera iki ariko imana agira ngo interekane mu muhamagaro runaka yego imana inteza uburwayi bumara imyaka itatu najyaga shwitagurika gutyo umubiri wose naracuruzaga ku buryo ntagiraga muri butike nkashwitagurika umubiri wose imyaka itatu irashira yagukubitaga munafite butike yego mufite amafaranga nje nari umugore ufite ibiro 80 ariko kubera umuhamagaro naje kugenda amanuka ngira ku biro 30 ndi umudamu nabyari hari akabugo mpa byari inshuro 2010 ndabyara 12 ndabyara nta mitwe nta mwenda w'umwana haleluya uvuye kuri iyo boutique kubera umuhamagaro imana ishimwe bivuze ngo iyo myaka itatu yose urwaye utyo iyo myaka itatu nari ntakira umwami Yesu n'umukiza ubyumve neza rego ubwo giye kubyumva birangora kubera ko nsanzwe nziko warukijijwe nari nsanzwe nkijijwe imana irambwa ngo ntabwo kugakiza ndimo ntabwo ikiri kukemera ndavuga se nkora iki yashakaga yuko ngira gute mpabwo umwuka wera uhabwo umwuka wera uhabwo umwuka wera umufasha ihangane nkubaza aka kantu yego none ushatse kuvuga ko abadivese nta mwuka wera bagira umwuka wera umwuka wera arahari kuje amaye bavuga ngo umwuka wera naza azatsinda bisi abemeze iby'ibya none kuki imana yagukuye hariya ngo igira ngo iguhe umwuka wera umwuka wera imyuka yera ninga imyuka umwuka wera numwe umwuka wera numwe none kuvuze ko uriyo yakongeraga undi wa kabiri se yagira ngo impeno ku mpano z'imana None se bo nta mpano bagira baririmba nta mpano bafite bigisha nta mpano impano z'umwuka wera abantu kwasobanura rega kuhumba oya ndakumva umwuka wera hadusobanura humura nuko uvuga ngo bamwe bahabwa ibyako bakore no 12 12 avuga ngo impano z'umwuka zikora bamwe bahabwa uhanura kwerekwa ibitangaza iki buriya hari amatora amwe namwe atabasha kwemera zira mpano z'umwuka umwuka wera abantu bose barawugira ariko none w'impano z'umwuka
muyandi magambo ibimenyetso by'umwuka imenyetso by'umwuka ngo bamwe bahabwa ikiberekanisha ngo umwuka yego none ngo Imana yarande bikavuga ati rero hari ahantu ndi kubona bitaza impano nshaka kugwa kugira ngo zizafasha abantu utazazigira gute kuzatazahakore utazahakorura aho ngawe nange ndabyankomeza mbyanga Imana ineza ubu burwayi imyaka itatu irashira igiye gushira umumamara arazarambwira ati nyamara hari haruguru kurara rume yego hari umupapa yego usenga serukato imana impumugisha serukato yitwa serukato ukibungo serukato serukato mana impumugisha kandi mugiye neza ahantu ari yatubyaje ubutumwa yego yego umuntu arambwira ati mama yeri yangwino Atahari imana yabasha kugukiza kwera ubabare buri ya rubantu bajya kuri Yesu bitewe n'ububabare njya mbwira abantu hari abantu bahura na Yesu bagonesa hetse umusaraba n'andi bahura naye bahuye na Yesu atanga imitsima yego abo bantu ntago bakizwa kimwe iyo wahuye na Yesu ahetse umusaraba uri mu kababaro ubasha gukizwa cyane ariko wahuye na Yesu atanga imitsima nk'abantu Yesu yagaburiye bagerye bakabivamo yego abantu bajya numva ngo babivuyemo aho hantu hasobanure neza yego bivuze ngo aba impamvu tubona abantu bamwe bagira nka gutya bakabiva mu uko bishakiye uko bishakiye nuko babarahuye na Yesu atanga imitsima uwo munsi atikoreye umusaraba uwo munsi atikoreye umusaraba hakaba n'igihe noneho hakaba n'undi uhura na Yesu yikoreye umusaraba Yesu akamusanga mu mibabaro akamukiriza ari mu mibabaro bivuze ngo abo bantu agakiza kabo ntikajya kabakamwe ntabwo kabakamwe aho ndabyumvise komeza Imana ishimwe inkoni zirakurembye inkoni zirandembya bigera igihe umuntu w'Imana arandarika umubyeyi mama wera batsinda arambwira ati mama Yeriya none nkujyana hano gusenga yego ndagenda ndaza hano mukozi w'Imana aransengera akimbona gutya bantu bimarenga mbwire ngo Imana iriho kandi iravuga aho usengera simpazi ariko buri hari abantu badashobora kumva ijambo ry'Imana akaryumva kuva n'ikinyamateka ariko hari n'igihe Imana yonyine ikubwira ibiri ku mutima wayo Imana itugirire neza ntabwo imyumvira ari imwe nanjye rero umukozi w'Imana akimbona yarasetse arambwira ati niko ati mbega umukozi w'Imana nge nangaga ibintu by'abarokore narabyangaga kandi ntazi yuko ari byo bifite umumaro Imana itugirire neza aransengera ndondora mbwira ibintu byinshi cyane ariko hagataho nigeze kujya mu bapfumu mfite ubwo burwayi nashwitaguritse baravuze ngo mfite sida aho hantu hasobanure neza wavuye wagiye mu bapfumu uri umudivantiste ndi umudivantiste n'inzoga byageraga igihe nkanazinywa isabato yubahiriza nyubahiriza n'akayogo gakururaho gake nsomaho nise nsobanukirwa impamvu Imana yakubwiye kuguha agakiza byari bikwiriye ntabwo warukijijwe ntabwo nari nkijijwe numvaga ideni ari ryo nkunze yego kandi harimo n'abandi bo banakijijwe n'izi saha ariko njye Imana yabonaga ibundi hari umuntu Imana ikurura bitewe n'ikintu zajya imutinyisha ikakigushyiramo yego ikakiguterekamo ugatinya byibuze n'ikikurimo tanga ubutumwa ku bantu ku mboheza amadini urakoze cyane ndashaka kubwira umuntu wari we wese uri mu itoro runaka kizwa yego kizwa uko ijambo ry'Imana rivuga uryubahirize yego ikimana igutegeka gukora ugikore ariko ndashaka kubwira ngo ni umuhamagaro n'Imana ikubwira jyahangaho ari uzakizwa ntuzakirizwa Imana itugirire neza mameriya karame reka turakomeza tuganire iki kibe ikiganiro cy'amateka cy'amateka hari ikintu nshaka kugusobanuza ngize amahirwe Imana ishimwe kuba warabaye umudivantiste yego ngize amahirwe kuba uyu munsi utakiri muri adventiste ukaba uri umupandeko yego iyo turebye bibiliya izi mpano iki gice cya 12 wavugaga muri adventiste yego bibiliya bagira ntikibamo kibamo kubera iki amagambo amwe namwe yo muri Bibiliya bemera ko ari bo yabwiye hanyuma andi magambo bayageraho bagahita bavuga ko ari abaya ko araya ba Pawulo araya baruna araya ba Petero bo atabareba bakabyikuraho bakabishyira ku bantu Bibiliya yandikwa ntabwo yandikiwe abanyarwanda
yandikiwe abantu ba mu ndimi zose. Yes. Nukuvuga ngo mu gihe Bibiliya yandikwaga. Yego. Ntabwo amateka yanditswe muri Bibiliya saye abanyarwanda. Naye abisiraheli n'abayuda n'abanyamahanga muri rusange, abanyamahanga aribo bagaragara nk'abatwebwe. Yego. None twebwe abanyamahanga twagize amahirwe du profita. Umuzimu arira ku munyagasani. Yego. Mu yandi magambo abo Bibiliya ivuga ko batari ubwoko Imana ibahindura iki? Bahindura ubwoko. Kugeza kuri uyu munsi twebwe n'abanyarwanda twaprofitiyemo iyo dusoma aka kantu kumve neza. Yego. Iyo usanga umuntu asoma mu bitabo by'amatangiriro yagasoma mu bitabo by'amategeko aya mategeko yahawe iki Abisiraheli. Abisiraheli ariko nabugingo n'ubu ibyanditswe byera Bibiliya ivuga ko byabereye kutwigisha bivuze ngo nabatwebwe tugize gute tujemo mu mategeko agatsimbarara kavuga ati amategeko nigiye wabwira yagera mu bijyananye n'ubuhanuzi mu ntumwa mu mikorere y'umwuka n'umufasha wamanutse Yesu yadusezeranije yageraho bimwe akabyemera ibindi ntabyemera bimwe akavuga ko ari iby'abariya ngo umwuka wera ngo yahawe ngo abigishwa ngo ni ntumwa ngo zari Yerusalemu zirindiriye iki umwami wabyumvise ariko zirindiriye umwuka wera ngo bariya nibo wagenewe yarangiza akavuga ngo twebwe ntiwatugenewe yagera ku mategeko ngo amategeko yaramugenewe kubera iki uyu muntu ajonjoye Bibiliya agakuramo bimwe akabijugunya agakuramo ibindi akabirekerayo bimwe akabigira ibye ibindi ntabigira ibye aho si cyo gituma abantu bamwe na bamwe baba mu idini ara abanyedini kuko baba b'Imana bajya gute amategeko arimo abayobora kandi bakayaharunaka na ndashaka muri iyi minsi kuzashaka abantu ba pasteli navukiye twebwe igitarama iwacu mu pasteli ni iki gutyo mu Mubadiventiste ndashaka uzagera igihe nkajya kubabaza yego nabandi kigere bagiye banyigisha habwa nkabaze se wa mugani n'ukubera iki izi impano z'umwuka uko zikora twebwe muri hatoro nabayemo nubwo tukina inshuti n'abantu babo ni inshuti zanjye mu rugo turasangiye nta kibazo kuki aha hantu wa mugani batahafata ahubwo ugasanga abakristo bamwe bo muri Adventiste bakagenda nk'abacengezi bakajya mu mashyamba bakajya gusenga bakagenda nk'abacengezi bakajya mu ki bakajya mu byumba by'amasengesho bakajya gusenga mu yandi magambo za mpano bakajya ku bamwe na bamwe bakajya kuzumva atanazikoresha yego Bibiliya ubwibaye zibaye zingahe bamaze gusobanuka ahubwo ndi kubibona tubonye abantu benshi cyane baza ati ni mu ndusengere bamwe ugasanga muhuriye mu mazi abandi muhuriye mu mashyamba abandi muri bari mu yingahe ibyo byose wajya kurebwa sanga si ibyo bakura hariya no kubigisha amategeko n'imihango by'idini ariko bagera handi bakumva umwuka wera bakumva ko Imana ivuga bagahita noneho ikibazo gihari bagatambikiza ati iburyo ibumoso ndiyo niburyo ndiyo ko Bibiliya ari imwe abantu bakigishije Bibiliya ko nta ko buri dini ryose ririmo umugeni ririmo umugeni w'Imana bakigishije Bibiliya abemera bakemera kandi ngo iyo nzira izitwa iyo kwera no gukiranuka kubera icyo abantu bagoreka ijambo ry'Imana nicyo kibazo ako karaga dufite urugendo runini cyane ubundi urugendo ni runini cyane kugira ngo twigishe abantu kuri kw'Imana ni ukubera iki se abantu bavuga ati aha naha haradukwiriye hano ni hadukwiriye umudivantiste ku isaba tumva mwagumana mpaka neza neza akagucibanza ndetse akanaraka kumanza ni danje ariko bageze ku mwuka wera ati ibyo ni byabariye ntabwo ari byo nabo bagomba kugira umwuka wera buri muntu wese w'Imana ni impano zigakora ariko zikungura itorero umuntu akavuga ahaguruka muri discipline akavuga ati Imana imbwiye gutya na gutya kugira ngo itorero ry'Imana ribashe gukura Imana itugirire neza dufite urugendo runini cyane rero kuba Imana ibashe kudushyitsa hano hantu turategura n'ibindi bintu byinshi cyane runaka ariko ngiye uyu munsi nateguye ijambo rivuga ngo Yesu abashe kukwiyereka ahantu uri Yesu akwiyereke Imana ishimwe igihugu urimo Yesu akwiyereke Imana ishimwe ndashaka gukomeza kwiyo nkuru rero gakeya tukumva Imana neza haleluya haleluya ndashaka gukomeza kuri inkuru Yesu arangije hahagara hagati muri bo arahabwira ati amahoro yajya abantu bakeneye amahoro namaze kumenya ko uburiri bwiza ntabwo bwaguhesha amahoro yego stock yifitaho ibyo ntabwo byaguhesha amahoro imyenda iri aho nga garderobe yuze ntabwo yaguhesha amahoro ariko ukeneye Yesu mu bugingo bwawe Imana itugirire neza
Imana itugirire neza abantu bakeneye Yesu mu bugingo bwabo abantu bakeneye kubonekerwa na Yesu hari umugabo umwe nakunze cyane mu minsi yatambutse umugabo witwaga Sauli Yesu yaramubonekeye mukozi wima dukeneye Yesu atugaruka dukeneye ko Yesu atubonekera atubonekera niryo jambo na numvaga nabwira aba bantu waramuhoranye yaragiye uri mu majuni ariko kandi yongera garuke Imana ishimwe ubwo buzima rero mamerije nikarame ibi bintu izi nkoni uyu muntu mumaze guhura tumaze guhura yaransengye aranje arambwira ujya mu bapfumu igo arangije arambwira ati Imana igukije ubwo burwayi kinyinya ngiye wicyaduka niyo ntekeje nubwo burwayi ndavuga Imana ubashe kugaruka ngiye wanyeza nkapfa yego banyise ko mfite sida ibyo bintu birandikwa bati mwaje gufata imiti ibyo bintu bibaho naratonyokaga gutya najya mapfuma akambwira ngo bapfumu nta kigenda bakambwira ngo dore waryamye n'umuntu wo mu muryango mukozi wima ngo waryamye n'umuntu wo mu muryango dore papa wawe ngo hafi yego papa wanje sigiye yapfiriye papa wanje yapfuye mu ntambara nari mfite imyaka 12 ntarishwe ibyo nta n'ikintu nari mbise ngo dore niba atari papa wawe ngo nisobanye reka danone zime ese bagakeka keka abadayimoni bari ibeshya kureba ariyo burundi naba diamond bareba buri bira bintu bakorera mu ntabwo nzibyari byo oya nubutubuze nubutubuze ariko hari umugabo witwese utagitubura haleluya ugira ibimenyetso amen haleluya iyo wanze kuza neza afite nyamvuga ngo afite abapolisi agenda akagutumaho yego bura tubwiriza ubutumwa bwiza abantu bate bakizwa ariko hari giye Yesu akuzana umupolisi yego akakuzana umupolisi w'ubugenere umuntu nakubwira ngo hari igihe Yesu uhura na Yesu ahetse umusaraba cyangwa uhura na Yesu atanga imitsima Imana ishimwe Imana ishimwe Yesu rero ajya agira abapolisi agenda akagutumaho ati narunaka ndamushaka narunaka ndamushaka ariko ibyaba byiza nuko waza neza njyewe naje nabi Yesu akoherereza umupolisi w'uburwayi wo kubora umubiri ndabora yego ahora nifubitse gutya imyenda narabitse reka nkubwire buriya Yesu ataguhaya amahoro cyage namahoro ni narayabuze yego imyenda narabitse muri garderobe ariko mpora nifubitse gutya ariko Yesu ahabwe icyubahiro haleluya haleluya kandi kindi uriya mugabo yo yakubonekeye nta kintu atamara yego uburwayi abukuraho maze kumubona muri imyaka 14 mubonyemo nta kintu kijya kimunanira yego asifiwe Asifiwe Yesu na kintu kimunanira mwenyezi Mungu Imana ishimwe ngo agera hagati mu bigishwa arabwira tumva amahoro yanjye be hagati muri mwe abantu bakeneye amahoro arije ngo arabwira ati niki kibahagarikije umutima yego mundaje abantu baba bafite na Yesu ariko bagahagarika umutima baba batari bamumenya neza agahora hagaritse umutima agahangita nzabaho gute bizagenda gute na gutya ukeneye umufasha Haruye mwuka wera Imana itugirire neza haje abwati niki bahagarikije imitima ngo bakibaza ibyo bakijajanganya gutya Yesu ngo arangije aravuga ati ndo abereka ibimenyetso baratangiye kuvuga ngo ni umuzima undi Yesu yakubonekeye uratangara yego Imana ishimwe mara gukirwa burwayi nanjye naratangaye baravuga ati se ni mama Eliya bimeze gute nyubune ni muntu ingeso nziza nta kibazo mfite niki ariko Yesu amaze kungeramo haleluya amaze kungeramo numva intimba zirashize numva umubaro urarangiye najyaga mpura n'ubuzima mu bantu nkente ntekereza niko papa yaba kiriho gutya na gutya nkibuka ibyagize bice byose ariko Yesu amaze kumbonekera nkahora numva neza rero umutima wanjye uguwe neza haleluya numva umwuka wera ari mu buzima bwanjye Imana itugirire neza arangije ati nicyo kibahagarikije umutima abantu bahagakije umutima yego barabigishwa barabanye na Yesu ariko atarabaha mwuka wera no mpamvu nakubwiye mukozima dukeneye mwuka wera umufasha buri wenyine uri umupapa mu rugo nta mudamu ufite nta bintu byose wabishobora Imana itugirire neza ariko ngo si byiza ku muntu aba wenyine ntabwo ari byiza ku muntu aba umukristo gusa ahubwo dukeneye umufasha ari umwuka wera Imana itugirire neza arangije arababwira tumva ni murebe batangiye kujijinganya harabereka ati ni murebe inkovu mu mbavu mu birenge hano hose arabereka hari igihe Yesu yutari kumwumva neza agenda gukura ubuhamya bw'ibyabayeho yego
ikatumuhereza icyubahiro. Haleluya. Hari igihe akuzana ibintu byabayeho, shitani akakubwira ngo urapfuye, ngo ntibishoboka, ariko Yesu akavuga ati niko cyagiye, ntabwo nakurinze. Yego. Mana ishimwe, mu ntambara ntabwo nakurinze. Hasifiwe. Amen. Cyagiye ntabwo nakurinze abajura. Cyagiye ntabwo nagukije uburwayi, niki gitumye wiheba. Yego. Ubundi Yesu agira ibihamya ubundi. Amen. Niatwe ibintu tuvuga bifite icyo ubuhamya. Ibihamya. Ibihamya. Mana ishimwe. Hagahita akubwira ati umva cyagiye narahagukuye Satani ye kukwihebesha. Mana ishimwe. Hagahita akubwira ati reba hano. Ibyo ni ibimenyetso Yesu yeretse abigishwa be. Ariko ijambo ryanshimishije neza cyane. Ndashaka kongera kurisubiramo. Ryanshimishije abantu dukeneye. Mana ishimwe. Amen. Ni ku murongo wa kangahe? Ku murongo wa 38. Arababwira ati ikibahagarikije umutima ni iki? Yego. Kandi ni iki gitumye mwiburanya mu mitima? Nimunkoreho murebe. Abantu bari urenda wiburanya mu mitima. Wakijije ukakira Yesu n'umwami n'umukiza. Yego. Hari abantu bahora biburanya mu mutima, biburanya. Yesu niwe karuhura. Nta wundi wakumara ibyo bibazo ufite. Yesu. Haleluya. Ukeneye kubonekerwa na Yesu. Yesu ni uruhura imitima. Haleluya. Ati niki kibahangayikishije. Imana ishimwe. Iyo maze kwakira umwami Yesu n'umukiza wumva ukuntu rero bigenda. Arangije ababwira ati nimurebe ibintu byose, nimurebe ibikomere, nimurebe ngo bagitangara ibyo bintu byose. Ngo arababaza ati ni iki mufite hano? Yego. Uno maze kwakira umwami Yesu n'umukiza. Wicara gutya. Ugahora unezerewe. Haleluya. Karirimba ubwo umwami Yesu ankunda ndamahoro. Kubw'imbabazi ze nyinshi ndamahoro. Naho ndiho napfa. Ziko nkundwa n'Uwiteka. Yesu amenye na byose ndamahoro. No mu byago nzaririmba ndamahoro. Mana ishimwe. Iyo umaze kwakira umwami Yesu n'umukiza, wumva utuje mu bugingo bwawe. Haleluya. Pahuro amaze kubonekerwa uriya Sawuli yarikanze, ubundi Yesu ye yatujemo abantu barikanga. Haleluya. Ntabwo navuze ukuntu bankuye ku murongo w'imbere muri korari. Nahise nikwita umurimo w'Imana. Imana imaze kungira neza. Muri korari na hantu ntavuze. Bivuze ngo bankura ku murongo w'imbere. Kubera iki? Nari nambaye imicuye. Iyo winjiye mu ishuri ry'Imana Yesu aragutaha. Wari wambaye imicuye nyuma yo kuva muri botique. Muri botique. Nahise manuka njya hasi. Yesu yagushaka. Paul yavuze ngo. Bivuze ngo rya jambo rivuga ngo ndi Imana ishyire ijuru. Nkongera nkanazamura. Kanamanura. Yego. Ndi Imana ishyire ijuru nkamanura. Kanamanura. Kandi ngo naho wakubaka icyari hejuru. Ngo naho nahakumanura. Kubera umuhamagaro w'Imana. Imana yaguhanuye mu cyari cya botike igushyira hasi wambara imicuye. Kubera kwanga kuyumvira. Bivuze ngo rya jambo rijya rivuga ngo aho kugira ngo nguhombe naguhombya. Wowe urifiteho amakuru. Cyane. Mana ishimwe. Haleluya. Mana itugirire neza. Pahu yaravuze ngo ibyari ndamu yanjye byahindutse igihombo bwo kumvuka Kristo. Ngo najya nanabireba. Najya bira nkabona. Namase. Mana itugirire neza. Heri sandi ibuka umunsi umwe awukurikira Eliya. Heri yamuteye umwitero arangije aravuga ati reka ngiye gusezera. Yari yarambwira ati nkugizene ngo aragenda ngo abagire imasa. Ubundi abantu Yesu arashaka ko hari ibintu basezeraho bakazinukwa. Yego. Abakristo muri iyi misa hari utuntu bibikiye. Yego. Bakatwibikira abandi batibikiye barajandamye bagumye gutya babuze amahoro babungije imitima nk'uko abigishwa babunzaga imitima. Imana ishimwe. Kandi Imana itugirire neza. Elisa ngo agira gute? Arabaga, ararya, agaburira baragaburira ati bayi nkurikira umwami Yesu mukiza. Gukurikira Yesu ni ibintu. Urundi ruhande umaze kwimenyera umva ari ibintu byoroshye. Bibiliya ibyita gusiga. Ibyita gusiga. Yego. Kugira ibyo usiga. Yego. Elisa aragenda abaga inka agaburira abantu. Yego. Amaze kubagaburira akurikira Eliya. Muri cya kureya ukurikira Yesu ni ibintu bigira inyungu nyinshi. Yego. Bigira inyungu nyinshi. Nagiye mu nzira y'ubutayu cyane. Yego. Muri korari umva imyenda ishiriraho. Imyenda ishirira ku muntu ukozi w'Imana. Yego. Imyenda ikagushiriraho.
bajya kumesa ukagusigara mu ntu eh umuntu yanagukuburira akakuzana akenda kacuye yego ako turashimira imana kwese ajya yambika haleluya haleluya turashimira imana yuko imaze kunyura mu ruganda yobu yabivuze neza ngo uruhu rwanje numara kubora ngo nziko nzareba imana ngo kanda amasa zayireba ngo sayundi haleluya mana ihabwe icyubahiro ngo sayundi wa ngo ninjye uzayabona turashimira imana imwanya mana yacu ihabwe icyubahiro yesu arangije arababwira tumva mufite ikibana banje yego tuvuze gakeya ubundi yeso amaze kumwakira umwicayemo neza na kwicayemo arakora tubundi ufite iki ufite iki gato mugwiza ukurwa ngo uti mukuri isaha nta kintu ufite ahubwo ati isaha ahubwo kuki utansabye ariko nge se nakibura yesa mbajije icyo mfite namubwira ko mfite umuntu ufite umuntu yambaza ati umunwa wo gukora iki namubwira ko mfite namenye namenye yo gufekenya nyine yo gufekenya nyine haleluya Imana ishimwe yarababaje ati nikoze ngo bari bakiri mu bineza neza ngo bishimye bamaze kwibumaze kwa kimwe Yesu n'umukiza uhora wishimye wa munezero ugatuma ukuzanira ibintu runaka haleluya arahoza ati mufite cyabwa ati uretse agafide ufite Imana ishimwe niko dufite konyine ngo aragize tarakamanyura abantu ngo baranezerwa abigishwa baranezerwa Imana ishimwe Yesu iyo yaje yakubonekeye ntabwo gusiga mara masa asifiwe Yesu Yesu yaje imiryango irabimenya Imana ishimwe Yesu yaje abantu hari ibintu bajya babasha kukungukiraho nawe Yesu yakubonekeye Imana ishimwe urabanza ukanezerwa wa munezo narangiza ukawuhereza beneso Imana ishimwe ndi ku ijambo rivuga ngo Yesu akubonekere amen Yesu akubonekere amen waramutaye nengera kugarukeho uramukeneye se nazi ni wowe mubomora inguma Haleluya. Ni umara gahinda. Mubyeyi witwa Hana ndamukunda cyane. Hana ari umubyeyi ukunda gusenga Imana, senga Imana, senga Imana, yarabuze umwana. Ariko Imana rati yagiye gutabara mukozi w'Imana. Haleluya. Imana yaje. Twebwe dusenga dusakuza ariko yijeyo. Izana igisubizo. Kandi za yomboka. Yomboka gakeya ugahita utuzwa avuga uti mboka Imana. Ariko igisubizo kidasakuza. Kidasakuza. Kandi twebwe twashakuje. Yego. Nibuka umunsi umwe igisubizo kitaza urwamo abana banjye bigeze kuburara inshuro eshatu baraburara inshuro eshatu njye ubu najyaga ngaburirwa n'abantu babwirirwa bakaburara babwirirwa bakaburara iminsi itatu igashira ku ishuri harahari kagugu hano hafi hapa kananirwa kujya ngabwe nimwiyicarire ariko buriya umuhamagaro cyangwa ikimana yakuvuzeho gishobora kunyura ahantu hatandukanye henshi henshi hatandukanye ariko kikazashyika mana igishyikije ku buzima bwawe Yosefu yanyuze mu bintu bitandukanye ubundi gutinda cyane ntabwo ubize umugambi Imana gusohora yego mana ishimwe mana ajyaga imbwira ati uzicara ahantu ubwiriza abantu isi yose se bizanyura hehe barankura ku murongo w'imbere nkajya inyuma namara kujya inyuma Imana ikahansanga ariko Imana ihumuze umugisha abakozi b'Imana abakozi b'Imana bajyaga baza tumva mama nawe uri inyuma Imana izakugirira neza uzarya uhage uzagaburira abantu Imana ishimwe yuko itareba imbere gusa yego ireba n'inyuma abantu bari inyuma mukozi ikabareba Yosefu baramugurisha Yosefu uri muhamagaro ni kinini cyane muhamagaro ni ikintu ni ikintu kikunyuza ahantu buriya Rebeka atwite Yakobo na Esawu Imana iramubwiye ati umukuru umutoya azategeka umukuru yego noneho akazajya byibaza bigera igihe Rebeka ashuka nde Yakobo oya muyandi magambo uvuga ko yumvaga imvugo y'Imana yumvaga imvugo y'Imana abana bamaze kuvuka ashaka gukora iby'Imana yagakoze muyandi magambo arayifasha yashatse gukora akazi k'Imana yagakoze ari bwo buryo yatekeye umutwe Yakobo kandi reka ndekera aho ngaho ukomeze ubona itangira icyo mvuga kuri Yakobo ariko komeze yego Imana ishimwe ikintu ushaka kuvuga ni iki rero kuri Yesu yakubonekeye ibintu byose birenga Imana ihabwe icyubahiro haleluya rero umugambi Imana icyo nshatse kuvuga ku buhamya bwanje kugenda ibizigo gusigara inyuma gukururuka bitewe n'impamvu utikururiye ntibubuze umugambi Imana ora kubuzima bwawe Imana itugirire neza numva nezerwa Imana uyu mwanya haleluya ndashaka kubwira abantu ngo Yesu yongera biyereke amen ukeneye Yesu
naze ku buzima bwawe nta mahoro y'umunyabyaha ni ku witeka avuga kandi umara kwakira umwami Yesu n'umukiza azakubaza ati ufite iki akugaburire amen mamerije tugana ku musozo yego uti jewe imana yamvanye muri boutique yange irahomba irahomba ati nubwo nari nyifite inkoni n'ubundi zari zinyishe utariko kandi mu gihe imana yambwiraga ko impaye gakiza nkanga kumva ati nemejwe n'imigeri nka moto yego ati inteza uburwayi bw'imyaka itatu yego imana iza kugufasha burakira burakira uti jewe no nati namaze ibihe n'abana baburara inshuro eshatu zose babwirwa baburara imyaka itandatu imyaka itandatu yose imyaka itandatu umuntu akomanga ati tuje kwa mama Yeriya ibisorori ashyize ibiryo mu isorori yarasigarije umugabo we yatekeye umugabo we nkuko Imana akamukorwa n'umuntu umwe cyangwa n'abantu batandukanye benshi babirwa n'amasorori bikoreye bakuzanye iyo ngiye hano muri ADPR mu babyeyi kwa kabiri njyayo iyo ntangiye guhagarara mbwiriza bahita bavuga tumva mama Yeriya ati nanjye naramugaburiye hani batsinda ati nanjye yo Imana iriho ati nanjye naramugaburiye ari ntari kuvuga byabayeho Imana ishimwe yego yego hanyuma reka duse n'abantu bacumbitse bagera ku musozo ibintu nibirebire ariko mbere yuko udusengera yego ushingiye kuri ibyo ngibyo byashize ubu ngubu tuvugana yego bimeze bite wa ese harahwe Imana imaze kukugeza aho ngaho Imana imaze kukugeza ngo hakomereshe abo itarahagiza bakomere ko buryo ariyo ntego y'ubuhamya mpamvu tuvuga ubuhamya ni ukugira ngo ibikomere Imana yaduteye Imana ishimwe tubikomereshe abandi bo bakiri mu bikomere kuko iyi Imana iguteye ibikomere igihe kiragera ikakomora hanyuma rero iyo wowe uri murareba ingoma utandukanye n'ukiri kuvirirana hanyuma izi nguma zawe zirahari nguzomoze abakiri kuvirirana Imana ishimwe nusoze itudusengere Imana ihabwe icyubahiro amen Imana ihabwe icyubahiro haleluya ni ukuvuga ngo Imana igikura umuntu ahantu ikongera ikamushyira ahandi hantu kandi ahantu h'umugisha nakomeje mbabwira ngo Imana igukuye ahantu igushyira ahandi hantu ahandi hantu abantu bakaboneramo umugisha isaha njye mama yeruje mu rugo ntabwo na buri kintu nkwakiriza mu gihe umuntu yazaga nkasenga amasenshi indirimbo zigashira kazi indirimbo zarashiraga bivuze ngo wamuhataga indirimbo zigashira umuvuga ati ro buriya muvandimwe atuwiteka aradukunda cyane uwiteka zatugirira neza haleluya abandi ku ruhande bari gukaranga mu gipangu hano hepfo muri gicikiza aho nahoze nawe uri kumuhata amagambo wa mugabo n'amagambo nk'aha ari pura y'ibiryo nk'aha ari pura ariko Imana idutaba Yesu atwiyereke Yesu atubonekere Imana ishimwe ariko izi saha aho ngeze none nambaye nabi oya no kuri ku Imana wambaye neza Imana ihabwe icyubahiro yamaze kwakira esa amafaranga araza Imana ishimwe amafaranga ni ibintu biba biri hafi uko cyagihe Petero na Yesu babafashe ahubwo ati ntuza n'umusoro ubundi Yesu ibintu biba biri hafi ahubwo ari ubupfutse gutya Yesu ahubwo ati umva babagize ngo ni abantu b'inzererezi ubundi abantu babona abantu ari nk'inzererezi ariko ibintu bifite umumaro Imana ishimwe barambwiye ati umva wowe n'abigishwa muzane amafaranga musore nzabwira yabwiye ngo iki Petero ati ngiye ntarasha genda hariya ku nyanja wasa muri firi bubone ubundi ufite Yesu ibintu byose ubifite haleluya ngo aragiye arayasa murangije ngo akuramo amakuta araza ajya gute barasora ongera ubivuge neza yaramubwiye ngo genda ujye kuroba ifuri buhure nayo ifi iri buze kujyamo umenye ko ari iyo ngiyo haleluya imana iduhe ifi yacu ibi bintu ndabyumva Yesu yakwiyeretse yaje mu bugingo bwawe ugiye kuroba uhura n'ifi yawe uri umuntu afite ifi ye Imana iguhuze n'ifi yawe mami asifiwe haleluya amina yego nanjye Imana impa ifi yanjye uvuze ubu buhamya numva nanjye nkeneye ifi Imana abantu bari bazi ko Yesu ari umuntu w'inzererezi Imana impereze igifi ukiza kibyibushye ubundi Imana ishimwe umuntu yigeze kumpamagara ati ndagushaka yego anzingira ikintu bita igitenge ntamba sanonda dodeshana
Data wa twese. Cyo yari kimana amaze kunshyiraho umubiri. Dore ngo ubugende umugore ufite ibiro jana ubundi. Paraporo yaho navuye. Ubu mfite 63 ariko paraporo yaho navuye. Nayo mfite 34. Umbese mba numva ndi umugore uremereye no Yesu yandimo. Mba numva ibiro. Uba wagize 200. 200 mba numva nuzuye. Bivuze ngo buri igisaso cyigenze. Haleluya! Imana ishimwe! Imana! Haleluya! Iduhuze n'ifi ibyibushye. Iduhuze n'ifi yacu. Ifi yacu. Ifi irimo ibyacu. Yego. Kuko ibuka neza ko, haleluya! Ibuka neza ko, yego. Ngiye kukurusha. Kandi ni wowe nakiri ariko Imana ishimwe. Ntacyo turi imbere y'Imana ariko turashaka kubwira abantu yuko haleluya bakeneye Yesu ku buzima bwabo namara kubageramo ibyo bashaka byose bazabibona muri Matayo aravuga ngo mushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka kwa ngwino kwa Yesu uri mu majuno urihe byo nkwa bigishwa bari bameze ngwino kwa Yesu yongera kubonekera bundi bucyashya uri kubunza imitima urihe bye byakuyobeye hari kwibuka imirimo y'Imana bamwe mu mujyi wa Kigali mwari mumeze ukuntu mwaje nta kigenda ariko Yesu amaze kubagira neza muri ibagirwa Imana ifitanye urubanza n'abantu mukozi w'ima kubera kwibagirwa kubera kwibagirwa basengera Imana bibagiwe imirimo y'Imana bibagiwe imirimo y'Imana Imana itugirire neza kandi Yesu atubonekere n'ukuri ukeneye Yesu ku buzima bwawe wigeze kumwakira aragenda ariko ngera usabe akubonekere kandi nanone Imana ishimwe. Ntabwo wigeze umubona n'igihe na kimwe uri mu majune nk'abigishwa bari bafite. Nawe uramukeneye. Nta mahoro y'umunyabya ni kuwiteka avuga. Imana itugirire neza. Kandi ngo naho wakubaka icyari kikagera hejuru, naho ngo uwiteka yabasha kuhagukura. Ubaye udafite Yesu umwami n'umukiza. Imana itugirire neza. Rero kubwira ijambo, najya ngo nsenga Imana, n'abantu bumvishije ijambo ryayo. Abamushaka Yesu bongere bamubone. Uramukeneye niyanze ku buzima bwawe nawe wamwakiriye nakomeza gukora ku buzima bwawe kuko amajune ni menshi cyane ukeneye amahoro mu mutima Yesu nayaguye nkuko bari abigishwa nabo bari bayakeneye Imana itugirire neza kandi Imana itwiteho tugiye gusenga Imana sinza ahantu wabuherereye isi yose iri kutwumva niba uri mu bihugu bitandukanye nawe ukeneye Yesu akwiyereke Imana itugire neza uri mu bihugu bitandukanye wabuze amahoro ibibazo byakubanye byinshi abavandimwe baragufasha ariko ntushira inzara kubera iki kubera nta Yesu ufite ukeneye Yesu ku buzima bwawe barabigishwa bari bicaye gutyo gusa ariko Yesu araza aravuga ati amahoro yanjye be muri mwe isi yose ikeneye amahoro igihugu cyacu ikeneye amahoro Imana irakoze rero aka kanya ngwino kwa Yesu akugirire neza ngwino kwa Yesu aguha amahoro Ngwino kwa Yesu akugaburire neza. Ibiryo bidafite iki bidafite ingaru. Umuntu ariba akumva yaguwe neza, umuntu yasamba nakumva ari ibyo ariko birabifite ingaru. Ariko kwa Yesu ubuguwe neza. Tugiye gusenga Imana rero, Imana ikomeze kubana namwe. Mana data wa twese uri mu ijuru, Imana ishobora byose, Imana igira neza. Ndagushimye kubw'uyu mwanya mwami wanjye Yesu Kristo ugize neza ku buzima bwacu hereza umugisha abantu mu ingabo Imana bumvisha iki kiganiro bagirire neza abakwigeze bakabasha kuguta kubw'iby'isi kubera imibabaro kubera ibineza neza by'isi nunyemere bongere babashe kukubona nuwongere ubiyereke haleluya hagagati muri bo uhagarare uhagarare haleluya ubereke imenyetso n'ibitangaza ubereka ibyo wabakoreye bongere bagaruke nk'uko barabigishwa biyeretse ubereka inkovu ubereka ahantu hose baguteye imisumari ngo baranezerwa Imana ishimwe ngo bagubwa neza Imana ihabwe icyubahiro ngo baravuga ngo niwe koko haleluya abantu nyiringabo Imana ongera ubiyereke abagukeneye ongera ubiyereke ababuze amahoro haleluya ongera ugaruke ku buzima bwa urakoze rero akarama hereza umugisha abagiye kumva iki kiganiro kandi ni ukuri tukomeze kurindirwa muri iyi si urakoze urakarama dukomeje kubana nawe kandi ukomeze tugire neza mu izina rya Yesu amen Imana ibahe umugisha iby'Imana ntabwo bishira niko umunimbyi yavuze ngo ibya Yesu ntibishira tuzatukomeza tuganire gake gakeya ariko ukeneye Yesu ku buzima bwawe Imana itugirire neza kandi iduhe umugisha ni ukuri